Bimeze bite? Sha umva, mushiki wanjye yanze gutuma aza kugusura. Mpamvu rwose nanjye ibintu bisigaye. Sha bébé, nuko rwose bisigaye bigenda. Agashingi. Rwose nawe kabikubwira. Karabaye, noneho urimo uravugana nanjye, hita umera. Ubana chérie ariko. Ubana chérie. Ubana chérie, umva narakubwiye, umva mubwire, uri musaza wanjye, ariko niba bikunaniye, umva mubwire, iyi telefone nayimena. Ntabwo mba nshaka abantu muvugana. Urugo badusigiye, urabizi ko turi imfubyi, tuzabaho, kandi nabwo nushaka kunanira nzagusohora. Ntuzantegeka, ntuzantegeka, ntuzantegeka. Si ubwo ko Mana yanjye wari wajya gutereta? Reba, navuye ikanarange, navuye mu ruzi Hasani, navuye mu ruzi, nzi Kigali gutereta, none banendobo baranyanze. Koko mbigenze gute? Ubuse koko ndararaye? Mana yanjye we, sinzi ahantu ndara, mfite agahinda n'umubabaro mwinshi. Ikibazo cy'Imana ntibizi, ni ukuri. Ariko uyu mushenzi, Mana yanjye, arashaka kuzananira, arashaka kuzananira. Nagukubita. Iki? Nagukubita. Iki? Nagukubita. Iki? Ubu ntikureba, urashaka kuzankubita? Nagukubita. Urashaka kuzankubita? Nagukubita. Urashaka kuzankubita? Nagukubita. Nagukubita, wajya nkubita, ushaka Nagukubita. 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 Ariko se Mana yanjye, ubu ngubu ndimo ndicuza. Ubu koko chéri wanjye araye he koko? Ese ubu ninde ukomanga? Arabona abantu ntibimereye neza, nawe arakomanga. Rwose mbabarira, amafaranga. Ndagukunda. Uriya wanyirukanye, ndababara, ndababara. None chérie, urabacumbi? Mbese shutuza. Ngiye kugusaba imbabazi. Nyine umutima wawe urimo uranshinza icyaha. Ihangane nyine, wasanze nameze neza, musaza wanjye aba yanesheje umutwe. Nose, Umva, ahubwo ngwino ubanze wicare. Yo chérie, urakoze cyane. Nabuze ahantu narashe. Umutima wanjye utuze. Au, ah, sha umutima ntabwo umeze neza. Umva se, none se musaza wawe aracyahari cyangwa yagiye? Umva, sinzi iyo kiba cyomonganiye. None se chérie, uretse nkubwire. None se Jesus is Lord. ko nshaka kukuraza? Ushaka kundaza? Eh. So musaza wanjye si ariko nta kibazo. None se Reka nguterure. Ukora.